Imana yo mwijuru aduhamagaye ifite ibikwani mwijuru yagaburiye abantu imyaka 100 imyaka 40 Imana igiteka igahisha kabiguha bishyushye Yesu ni mucoma mucoma muramuzi wa wundi wotsa inyama ntimutinye ibiciro iyo aduhamagaye iheje ibiciro byose tuzabaho no mu rupfu Samaria bari ibyo birashira bagena mu ruhunguri ararangira barya n'abana mu gitondo basanga biri ku marembo tubasabiye umugisha wa none rwaka kanya w'iri teraniro umugisha mugendana nubwo twakuririmbye ariko hari ibindi byifuzo dufite bya bindi by'ubushize warabikemuye none havutse ibindi havutse amadeni havutse ibindi birwara havutse andi matiku twumvise ibindi byadutse ariko ntuturambirwa tuje imbere yawe muri kino giterane kugira ngo twirukane uburwayi mu izina rya Yesu umuntu urwaye uri muri amateraniro indwara irumva yewe andwara we yewe agishaka we mu izina rya Yesu ndakwirukana soka muri uyu mubiri w'uyu muntu yewe andwara we tutitaye iminsi umaze muri uyu mubiri tutitaye aho wavuye niba ari karande yo mu muryango turakwirukanye tutitaye ku mazina yawe niyo kwa muganga wa warananiranye utumva imiti utumva inshinge wariyoberanyije mu izina rya Yesu muri aya masengesho uyu muntu agomba gukira warwarawe soka ngaruka n'imbaraga z'abadayimoni imbaraga z'abakonikoni imbaraga z'abarosi imbaraga z'umwishima imbaraga za antikristo ndananiza amarembo y'ikuzimu muri kino giterane ndurukana umwaku mu izina rya Yesu ndurukana ibihombo ndasengera afite amadeni tukiva muri aya masengesho tukiva mu kino giterane Imana ikingura inzira igukingura umuryango ubone aho unyura ikurinde guseba ikurinde kwandagara ikurinde kuba uko umwanzi yifuza kandi umva Imana ishaka gusebya yari ifite uburyo iyi si yose ayo guseba kwawe ntabwo Imana izagutanga amabisha bawe ntabwo Imana izatuma bagutaramiraho aya masengesho hari ibyo twimiriye hari ibyo dukuyeho dusenge n'urugendo mugiye kugenda dukuye ibigusha mu nzira dukuyemo impanuka mu rugendo kugira ngo mugere mu rugo amahoro musange ari iby'Imana yaremye n'ibyo yazuye n'ibyo yahinduye dusenge igihugu cyacu dusenge akarere dusenge isi dusenge itorero dusenge abera bawe abaguye babyuke batakoze bakumenye dusabye umwuka wera mu mitima y'abarokore urakoze Mana tugushimiye kumvise gusenga kwacu mu izina rya Yesu gira neza amen Imana ibahumugisha mu izina rya Yesu. Imana ibahumugisha. Imana ibahumugisha. Nimwakire umugisha w'Imana. Umugisha wa none. Nimuwakire. Muwugendane. Muwumve. Muwurarane. Muwisegure. Muwirose. Musinzire amahoro. Amen. Tabicuro yavuze ko uzarya ntabwo yavuze ibiciro. Tangazo mwaryumvise. Tuzaba hano mu rupfu. Uretse no kubaho none niyo twafa tuzazuka tuzabaho rero tangazo rya kabiri niba ibiryo byashira ku isoko gisenyi yose ikaba nta hamwe hari ikiryo nta muceri nta na hamwe hari n'umugati Imana yo mu ijuru aduhamagaye ifite ibikwani mu ijuru yagaburiye abantu imyaka 40 Imana igiteka igahisha kabiguha bishyushye Yesu ni mucoma mucoma muramuzi wa wundi wotsa inyama ariotse gusanga abantu baraye mu mazi nta nifi babonye abaho umugati ushushye ubugari bushushye nifi zimeze neza azikuye kwande ni guhazi yakuye ibiryo hahandi ikabegaburira Yona ikabegaburira Eliya niyo mana yacu ntimutinye ibiciro iyo aduhamagaye iheje ibiciro byose tuzabaho no mu rupfu Samaria bari ibiryo birashira bagena mu ruhunguri ararangira barya n'abana mu gitondo basanga biri ku marembo iyi niyo Mana aduhamagaye ntimubwire ubwoba bw'amatangazo ya PBC n'ijwi rya Amerika Imana iravuze ngo izagendana namwe ataringanigira gute iharinganize inzugi z'ibyuma zazishagaguramo amen Imana ibahe umugisha rero amatangazo yarayo muryame mujye musinzira abantu Imana yashyize mu kiganza yaravuze ngo intama zange ndazizi nazo ziranze wazimbaye arusha bose amaboko ngo ntawabasha kuzivuvu uzi ko duciye mu kiganza cy'Imana nk'imanzi cy'inkovu Imana ibahe umugisha rero gusinyaraje amatangazo yo mu ijuru kandi ari Imana abakoreye abantu mwaje uyu munsi
uyu munsi Imana yakoze akazi uzabishime nk'Imana ibintu uza kubona bishasha byabaye none tuvuge ngo byari kuba bizanywe n'Imana kuko mwaje hano tubasaba uyu mugisha mu izina rya Yesu tubasaba uyu mugisha wa none waka kanya w'iriteraniro umugisha mugendana hari uwo babasabiye kera n'uwo bazabisabira ku munsi w'ejo twe tubasabiye uwaya masaha Imana iragenda imbere ibahe baneza mu nzira munyuramo